bagaragazaga amavideo y'amaturo kandi nta udaturisha nange ndaturisha ni Roma bagaturisha n'abakatolike bagaturisha n'abandi bose ahubwo icyo namusaba nareke guhangana na Pastor Claude amusubiza we niba hari ikintu yumva ariko Theogene abantu narababwiye kuva kera damu uwo muntu narababwiye ngo Theogene reka mbabwire Theogene ahubwo reka nkubwire nani namugiriye inama kuko ndi umwe mu bavuze ngo byibura yafungurwa ariko nagabanye umunwa mu Rwanda n'abahanuzi nimwongere kuvuga ngo abakozi b'Imana n'abateka mutwe icyaha ni gatozi akoze umurimo w'Imana kuva muri 94 na n'uyu munsi kumbaza Theogene uyu rero witwa Theogene kumwe bene abo narababwiye ngo n'abakristo bari ibnura ngo naguha umutikure aho ntibagiye muri porono ntibagiye mu buriri ntibarimo kujya inama zo mu buriri barimo abakozi b'Imana bamenye ko twatewe Satana arahagurutse yateye itorero ibi bintu byose urimo kubona munyamakuru mbabarira sinza usengera ariko nibirimo kwimira umurimo w'Imana nibirimo kwica ubutumwa bwiza twavuze reka mbabwire gukora kwa shitani kwagaragaye shitani arimo arakora ibintu byadogereye ibintu byakomeye ibintu byatse ahubwo reka mbabwire insengero zireke kujyaginga abatorera areke kujyaginga abakiri mu mwuka nibagende bashireho ibicaniro mu nsengero zabo basenge abapasitoro bihuze basengera umurimo ibi ni bya bihe wa mugabo yavuze ngo icyama ku maso hanjye hakabisoko yamarira nkaririra umurimo w'Imana nkaririra n'abarimbukaga ubusa umuntu wo mu kabari azagirira ati kizere pasitoro Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Yes ibihe byiza cyane kuri mwese mudukunda kandi mudukurikira by'umwihariko kuri Apostle Ntambara Saturday tubwire n'abantu ngo aka kanya mbete bajya gukurikira Apostle Ntambara Saturday yitwa Apostle Ntambara official yego turi kumwe na Apostle Ntambara rero mwabyumvise hano Apostle Ntambara official ntaye hari ariko turi kumwe na bashobora kuyishaka bashaka kuyisakinga kuri YouTube turi kumwe na N kuva ndetse n'izindi channel zose turi kumwe aha ngaha muri iki kiganiro tujye kuganira n'umushumba Apostle namahoro namahoro unyemereye mbere yuko dutangira ikiganiro nasenga amen urakoze cyane mwami imana mwizina rya Yesu risumba ayandi mazina yose turagushimye kubw'imbabazi zawe n'ubuntu bwawe mwami habwe icyubahiro kuri abo barimo kutureba ni mwizina rya Yesu Kristo mwami wacu Amen. Amen. Uiteka aguhe umugisha cyane kandi akugire neza wowe udukurikiye ushaka kubutameze neza. Pastor. Abo batameze neza ni bareba N kuva bakareba impanuro umugambi w'Imana nandi macano 5D nabandi baraha bose bari buruhuke mu izina rya Yesu. Bagiye kubana natwe mu kiganiro. Hariho nindi yitwa Zamuka. Zamuka TV. Yego. Apostle tuguha ikaze muri iki kiganiro urakoze cyane ku bwisengesho tugiye kuganira nawe ariko tukubaze nk'umushumba nk'umushumba urebye ibihe turimo intambara abakozi b'Imana mugenda muhura nazo kuri social media abakristo ibyo babona batari bakwiriye kubona ubifata gute nk'ayo nk'umushumba urakoze cyane yo mu mpayi platform ndabyubaha ikaze TV iri hano impanuro zamuka N kuva n'izindi cyano nyinshi ziri hano iyi platform muba mu mpaye ndayishimira ariko uyu munsi nzanywe no kugira ngo nsobanurire abanyarwanda nabumva ururimi rw'ikinyarwanda kubabwira yuko mu by'ukuri ibintu barimo kureba mu by'ukuri bireke kubakura ku murongo bireke kubakura ku murongo w'umwami wacu Yesu bizeye bireke kubakura ku murongo w'ijambo ry'Imana ndi hano
ndi hano nk'umwaposo. Ese aposo kuki uri kuvuga ngo byere kubakura ku murongo kandi babigambire kubashyira ku murongo ahubwo kubafasha kugira ngo bitegure Kristo. Urabona nk'ubu iyi audio abantu bacuranze ngire ngo nawe ni bishaka bene tribuze kuyigera. Urabona nibi by'uyu mwana witwa Noheli. Urabona abantu bari ku social media birimo biracanga bitwa bahanuzi kandi bitwa bahanuzi. Rero jewe mpagaze hano mvugira abo bahanuzi badashobora kuza ku makamera, mvugira abo bapotire baba bishop badashobora kuza ku makamera hano, mbabwira ngo mvuga mu izina ryabo, mvuga ngo abakristo muri rusange bareke kumva ko abahanura bose ari ibinyoma. Abangaba ni ukuvuga nabiyita abahanuzi ariko ntabwo ari abahanuzi. Rero hariyo abahanuzi bazima baracyariho kandi barahari. Reka twinjire wenda mu babiri kugaragara kuri social media. Mu bihe byashize mu minsi ishize itambutse tubonye umusore witwa Noheli agiye mu mwuka aratitiye, ubona neza ko ari ibimenyetso by'umwuka amufashe aravuga ati ndakumva papa. Yari kumva se ati ndakumva papa. Abona iyerekwa ry'uko agomba kwambika mama pasiteri impeta. Ukeneye Imana yamubwiye ati genda umwambike iyi meta kuko nta wundi mugabo yabona nijwi yumvise. Iri yerekwa rya Noheli, ubuhanuzi bwa Noheli nk'umushumba mukuru aposo uyoboye abahanuzi benshi cyane, ibintu bivuga hiki? Murakoze cyane munyamakuru. Ndagira ngo unyemerere mu buryo butuje butari ubwo gutwika. Ungirira icyizere n'abantu barimo kutureba batugirira icyizere, dusobanure kuko umuntu yatarakugirira icyizere nta nubwo yumva ibyo umubwira. Rero ndagira ngo nsobanurire abantu yuko mu buryo bw'umuntu gutambutsa ijambo ry'Imana, ubuhanuzi n'ibindi byinshi, habaho icyo bita kugenzura uwo muntu ubikora. Kimwe muri byo narabasobanurye ubushize, umuntu agomba kuba afite urusengero abarizwamo, urwo rusengero rufite umushumba, kandi iryo torero ribarizwa mu cyo bita amborera, ribarizwa mu cyo bita forum, ribarizwa no muri RGB. Noneho mu by'ukuri uwo muntu yakoze ikosa, umuntu aba amenya abazamukosora. Ni ukuvuga habaho mu rusengero habamo agakomiti nkemurampaka. Iyo kadashoboye gukora ibyo kagomba gukora, hariho abandi bitwa nanone agakomiti nkemurampaka muri umbrellas abarizwamo. Nanone muri forum habamo agakomiti nkemurampaka. Nanone muri RGB harimo itsinda rishinzwe amatorero. Rero ndagira ngo abantu bamenye iki, bacyumve neza, bareke kubona abantu bahanura ku mihanda nk'uyu ngo bafate ubuhanuzi bwe. Ikindi cya kabiri, bareke kumva ko buno buhanuzi babona ku ma YouTube bumve ko mu by'ukuri ari iby'ukuri. Abantu baze bashishoza. Oya, wivuga ngo ibiza ku ma YouTube, wowe n'ujye uhanura kuri YouTube? Ndahanura ariko burya ibi bintu bigira amategeko. Iyo urengereye hano kuri YouTube ufite itorero ubarizwamo, riraza rikakubaza ngo ibi wakoze ngabanyamo. Iyo ufite nanone urusengero cyangwa mburera cyangwa RGB cyangwa iki, barakubaza kuko bakuzi. Ariko iyo utazwi ntabwo bashobora kukubaza. Muri macyo y'inyeshyamba, ububaye inyeshyamba, ububaye umuntu utazwi. Niyo mpamvu ndimo kubwira aba bantu barimo guha ubuhanuzi bw'aba bantu agaciro ngo bitonde. Bitonde. Ese kuba Imana ivugisha bo mu rusengero bafite ibyangombwa gusa, uyu munsi ubuhanuzi bwa Noheli iyerekwa yagize, uyu munsi nka aposto nambara uraritesha agaciro? Ndaritesha agaciro kubera nta hantu abarizwa.
nta hantu yarererwa. Ikindi cya gatatu hari abantu hari ibintu abantu bakora byinshi bitandukanye noneho urabona ko hasohotse video abyina mu kabari ari mu kabari n'inda noneho ibyo bintu byinshi hari nabandi babikora hari nabandi babikora kandi mu byukuri babifitiye uburenganzira kubera imibiri yabo kubera ibyo bakora n'ibindi ibyo rero nago turi bumukira urubanza nta n'icyaha afite avuga ngo baramukira urubanza kubera ko yaterese kubera ko yagiye mu rusengero kubera ko kubera ko yagiye mu kabari kubera ko yabyinanye n'umukobwa runaka ahubwo icyo turimo kuvuga turimo turavuga ikintu kijyanye n'ubuhanuzi abagomba kubukora ubwo buhanuzi barahari kandi babisengewe kandi babigenewe kandi baba babigenewe abo nibo tuvuga ngo niba babonye ukoze ikintu kidakwiriye kitari mu nzira y'umuntu ugomba gukora icyo kintu cyakozwe bareke gutakariza icyizere abagomba kubikora aba bantu benshi bakora ibintu nk'ibyo munyamakuru nawe undeba uzisanga bose nta hantu babarizwa bazakubwira ngo pasteri wacu mukuru ni YouTube abandi bakubwire ngo twebwe pasteri wacu mukuru ni Yesu ni ukuvuga ntabwo bari under cyangwa munsi y'amategeko y'igihugu ntabwo bari munsi y'amategeko y'isengero ntabwo bari mu mategeko munsi y'amategeko ya zamburera ntabwo bari munsi y'amategeko y'ikintu runaka ni abantu bigenga ni abantu baba muri ubwo buryo kandi ntabwo nabwira leta ngo ikore umukwabo ibakure kuri za YouTube uburemere bwa YouTube ni bunini cyane twebwe bareba kure bari mu gihugu gitera imbere dukeneye urugero YouTube nta rusengero na rumwe rutagira YouTube cyano icya kabiri nanone nta kigo cya NGO cyangwa icya leta cyangwa iki bitagira za YouTube YouTube noneho abantu kuzicuranga nuko ziba zinjiriza amafaranga MTN noneho iyo MTN ugasanga nayo irasora imisoro noneho bikongera bikagaruka iyi YouTube igafasha wa mwana muto nkawe niba warayishinze nkuko ufite impanuro ku kwezi niba abantu bakurebye cyane ugahembwa icyo gihe yuhembwe amadolari 200 cyangwa 1000 cyangwa idolari 100 yutayasesaguye ejo ushobora kugura akabanza ugasanga uturije ahantu n'umudamu wawe n'abana bawe rero ntabwo nabwira leta ngo habaye ikibazo gikomeye cyane muze muri izi YouTube muzifunge zose ikindi cya kabiri ntabwo naza hano aha ku mihanda ngo mvuge ngo bariya bavuze bibi harabo bafasha kuruhuka hari abantu bageza saa 7 z'ijoro saa 8 saa 9 babuze ibitotsi iyo babonye abantu nkabo biba nka filime cyangwa biba nk'indirimbo nka sinema noneho umuntu bikamurangaza kugeza ubwo abona ibitotsi ariko noneho ikintu nshaka kugira cyanzanye hano kuri iyi platform ndagira ngo munyamakuru n'abandi batureba ariko apostle utarajya kure uvuga icyakuzanye urakoze cyane wenda n'abantu bakuri iki kiganiro uravuze ati abantu bakora ibi ngibi ntabwo baba bafite amatorero reka tugaruka kuri saga imaze iminsi yindi ni umushumba nawe na apotre mugenzi wawe apotre yongwe aho yaravuye muri gereza ya mageragere akaza mugaruka mu buzima busanzwe kubw'imbabazi yahawe ku byaha yagiye akora nyuma twaje kubona ikiganiro cye ameze nk'uri kuvuga nuwe na Pastor Claude na abapasiteri bari mu murimo mwese mu hari intama mufite zibafatira icyitegererezo natwe twese turimo ubona ko batangiye gushyamirana yongo avuga ati byagenze gutya na gutya Claude nta kintu twagutumye ku cy'amafaranga yafashe nta muntu agutumye umwavuka ku bwo burenganzira n'ubufite gira icyo ubivugaho utanga umucyo icyo nabivugaho nkatanga umucyo
yo apostle cyangwa bishop cyangwa apostle yongwe muri iri turacyamwemera kandi turamwemera nk'umukozi w'Imana n'ibintu rukiko rwagaragaje ibyinshi bagaragazaga ama video y'amaturo kandi nta udaturisha nange ndaturisha ni Roma bagaturisha n'abakatolike bagaturisha n'abandi bose ahubwo icyo namusaba nareke guhangana na Pastor Claude amusubiza we niba hari ikintu yumva kitari cyiza kitamunyuze kuri Pastor Claude hari forum yacu y'aba pasteli dushobora ashobora kuvugiramo hari nanone hari nanone ribu nawe yarega niba umuntu yaramukomerekeje nawe yagira ibya murega muri macyo gira inama yongwe yo kurega Pastor Claude mugira inama yo kudasubizanya nawe ku ma YouTube byatuma abantu bamutakariza icyizere hanyuma ikijyanye na Pastor Claude Pastor Claude jyewe icyo muziho nshobora no kuvuga hari byinshi adufasha cyangwa nawe yifasha jyewe icyo muziho yarebye ikibikiraho arakizana akakigaragaza icyo kintu mwajya gutekereza mugasanga cya kintu nicyo rero uwo muntu ntagushobora kuvuga ngo umukure muri ibyo akorera ubuntu kandi byabakazi umuntu yakamwishurira urugero niba ashobora kuba atambutse hariya mu muhanda akavuga ngo iriya nzu irubakwa mu buryo butazwi nyamuneka mwebwe ab'umujyi wa Kigali cyangwa akarere cyangwa umujyi cyangwa akagari cyangwa umurenge murareba he ibyo nibyo yongwe yavuze yareba urusengero rwe muri societe mbwira wavuga ngo ese najye nibajye kumufunga muri ribu mbanza umbwira nkawe ukunda igihugu kandi ugaragaza ibitagenda neza aradufasha abakenewe abakenewe arakenewe kugira ngo ahubwo abantu bakore ibyiza none habinjirire mu buzima bajye kumurega yego reka tuvuge kuri wenda dusoza n'ikiganiro tuvuge kuri no saga y'umuhanuzi twa Theogene n'umuntu wigaruriye imitima y'abantu benshi n'umuntu abantu bafatiraga ikitegerezo ari ariko Theogene abantu narababwiye kuva kera damuru munyamakuru nababwira ngo Theogene urimo guhanura ngo impunzi ngo hariya nyabugogo reka mbabwire abantu bavuga ngo ubuhunzi barahanura ntibazi ubuhunzi jewe ndi umuntu wavuye mu mahanga n'ubi kinyarwanda ndimo kuvuga ahangaha n'ingaruka z'ubuhunzi n'ingaruka z'ubuhunzi umuntu rero ushobora kuvuga ngo nabonye ngo abanyarwanda bahunga ngo bateraniye nyabugogo bisi zibajyana uwo muntu narababwiye ngo Theogene reka mbabwire Theogene ahubwo reka nkubwire nani namugiriye inama kuko ndi umwe mu bavuze ngo byibura yafungurwa ariko nagabanye umunwa nk'uyu ndimo gukoresha nagabanye ubuhanuzi nagabanye ibintu bimwe twebwe yo tureba ntabwo nimwongere kuvuga ngo mu Rwanda ntabahanuzi nimwongere kuvuga ngo abakozi b'Imana nabateka mutwe icyaha ni gatozi uriya Theogene ariko ubundi waretse kumbaza Theogene waretse Theogene wambajije apotre Gitwaza ukambaza apotre Masasu ukambaza abakozi b'Imana ariko waretse kumbaza Theogene ubumanura urimo uramanura nakoze umurimo w'Imana kuva muri 94 na n'uyu munsi kumbaza Theogene uramanura wamanuye Theogene umuntu uvuga ngo ni ADPR turayizi ifite ubuhanu ubu abayobozi bahamye ifite abakora ibyaha ikabacya ifite agakomiti impuzo nkemurampaka uyu rero witwa Theogene kumwe benabo narababwiye ngo ni abakristo baribu benabo ni abakristo baribu muzajya mubabona kenshi bita baribu iyi nama yagiriye umwana Noheli wagize iyerekwa ryo kurongora ama pasteur Aciye akamubwira ati naguha
umubenuri umubenuri umutikuri ahubwo se ibi bintu nibyo nakubwiraga Corode sinza hana bayabikuye nge nabwihe Corode nabwiye ariko pasa Corode ibi aya majwi nibi bintu wowe ubikura ukorana na MTN koko burya MTN tubikiye amabanga niba ushaka amabanga yariyo yose jureba MTN MTN na Airtel burya bafite amanomero yanyu bazi bikorerwaho baba bagize bagirira amabanga igihugu n'abantu ariko baba bafite amabanga yabo navuze ngo pasa Corode kakaudio mucuranze aga yabikuye ariko yagiraga inama Noheli niko ntekeza ko yakoresheje voice WhatsApp nyine urumva ubwo Noheli niwe wayitanze iye byakoboka iyi nama y'umuhanuzi Yose urumva navuga iki kuri ibyo ngo benura ngo naguha umutikure aho ntibagiye muri porono ntibagiye mu buriri ntibarimo kujya inama zo mu buriri barimo ubusibyo nabivuga yiki wimanura nabyo mvugaho nabyo mvugaho nabyo mvugaho ahubwo jewe ndimo ndavuga abakozi b'Imana bamenye ko twatewe Satani arahagurutse yateye itorero ibi bintu byose urimo kubona munyamakuru mbabarira sinza usengera ariko ni birimo kwimira umurimo w'Imana ni birimo kwica ubutumwa bwiza twavuze reka mbabwire gukora kwa shitani kwagaragaye shitani arimo arakora ibintu byadogereye ibintu byakomeye ibintu byatse ahubwo reka mbabwire insengero zireke kujyaginga abatorera reke kujyaginga abakiri mu mwuka nibagende bashireho ibicaniro mu nsengero zabo basenge abapasitoro bihuze basengera umurimo ibi ni bya bihe wa mugabo yavuze ngo icyama ku maso hanje hakabisoko yamarira nkaririra umurimo w'Imana nkaririra n'abarimbukaga ubusa umuntu wo mu kabari azagirira ati kizere pasitoro niyo mpamvu mje hano ni hakanyabo bantu ntitubaze adepere umuvugizi wayo niba taje ngo avuge ibi bintu kandi bakaza bose bavuga ngo bavuye muri adepere nge ndamuvugi na adepere ntibaze bazwi nande bazwi na ribu ubu wareje muri ribu uya ribu niwe pasiteri wabo abantu badafite aho babarizwa imiryango n'iki ribu niko kazi kare bazahora bitaba ribu ubundi ribu ntago ibereyeho gufunga ariko iyo ufite umuryango ikoherezayo iyo ufite aho ubarizwa mu kagari mu murenge hehe bakoherezayo bakavuga ngo genda barebe uburyo bakugira inama ariko iyo udafite aho ubarizwa ni muri ribu ahubwo se ko bwije waretse iki kiganiro tukagisubira mejo Je noneho nkaza nkababwira imikorere ya shitani. Tugakomeza igice cya kabiri. Noneho aho reka ntuze. Unyemereye tugasoza nazagaruka. Noneho tukavuga urumva ari kumanywa nkakubwira uburyo satani atera n'uburyo anyura muri ibi bintu ngo abuze abantu gukizwa, abuze abantu kujya kwigaburo ryera, akoreshe n'inzego twese kutubonera muri iyo shusho noneho bavuge ngo n'urusengero ntirukizewe noneho abatakibona pose ntambara nk'umukozi w'Imana ubuse wowe ubuse baba barebye Theogene z'ibintu yakoze Theogene yarebwaga kucitwa umusaraba abantu bakamureba ari abanyamakuru abanyamakuru urumva munyamakuru ku kinyamakuru cyitwa umusaraba abantu bamurebaga ari ibihumbi mirongo itanu ibihumbi mirongo itandatu ibihumbi makumyabiri ibihumbi ijana bose bazi ngo ni umuhanuzi muzima none urebe ukuntu Imana ibagaragaje Imana iracyagaragaza benshi atangiye gutanga amajwi avuga ngo ni mubenure ngo ni mutikure se wowe waretse tukasoza tukazaza tuvuga abantu tukabasobanurira abantu bakamenya ko abantu bose atari uko bameze kandi rero reka nsoze mvuga abapasitori baveyo bajye ku mateleviziyo bajye ku maradiyo bajye ku ma YouTube bisobanure ibi bintu nibyabo ngo ikibi gitabwa iwabo uza avuga Yesu yambwiye Imana yambwiye bo bagacecekira iyo ngiyo bamenye ngo umurimo urimo urapfa hari umurimo urimo gupfa abantu nibaze abapasitoro baze abo ba bishop baze bagira icyo bavuga basobanurira abantu basobanurira abantu bababwire ibyibyo ibyabo bantu
kuko ibyanditswe birahari bibagaragaza. Bibiri yavuga ngo mureke urukunguru kurire mu masaka. Bibiri yavuga ngo muzabo mu bihe by'imeruka muzabona abahanuzi b'ibinyoma bazaza biyita Kristo. Reka rero jyewe mbabwire nsoza ibyaha bibaho. Nta n'udakora ibyaha. Nanjye ndabikora. Nundi yabikora. Ariko bireke kuza byitirirwa umurimo wa Kristo. Niba abahanuzi batakiriho Kristo ariho. Amen. Umuntu namenye Imana ye ku giti cye no ku mutima we, ariko bareke kuvuga ngo kubera nabonye bari, kubera nabonye ubyina mu kabari, kubera nabonye uyu nguyu ngo mbivuyemo ngiye gukora ibyo nshaka gukora. Ngo uyu nguyu nawe yariwe. Oya, bantu bagirira Imana icyizere, bagirira amatorero icyizere, ADPR bayigirira icyizere, successful bayigirira icyizere, ibiki byose jyewe nagwa. Naba nava komiti y'iwanjye ishobora kuvuga ngo rero mushumba wacu dukurikije ibyo tubona ntago gishoboye kutuyobora. Ako nago bivuze ngo abakristo bose bavuye kuri Kristo, bavuye kuri Yesu, bavuye ku mwami wacu. Reka ngusabe twagarutse ejo. Reka tugarukesho. Ahubwo nyemerera nsengera baba. Ubanze tubwire nimero yawe. Urakoze cyane. Abantu kandi njya nsengera abantu bigacamo. Nomero yanjye ni 078 58 70 61. Ndayisubiramo 078 58 70 61. Kansenge mana nsengeye aba bantu bose bagiye kureba bino binyamakuru. Uwiteka nyiringabo bafasha imitima yabo yongera igirira icyizere abagaragu bawe, abakozi bawe, abantu babatizwa, abantu barye kwigaburo ryera, abantu bakizwa, abantu bemera umwami wacu. Urakoze mwami Imana, koko niba mwemera bazakira indwara zabo, izo mu mubiri n'izo mu mwuka, mu izina rya Yesu. Amen. Amantu tubabwire ko ejo tuzagaruka. Ejo tuzagaruka mu kiganiro kugira ngo mbabwire uburyo Satani ateramo. Buryo Satani ateramo ashaka kurogoya itorero, ashaka kurogoya umurimo Kristo yakoze. Tuzagaruka ubu burije, burije rwose, ndimo ndakorera ku matara, burije, burije, tuzagaruka. Imana ibahe umugisha.